kugenda kutandika okubeera nti basoma ekigenda mu maaso era kakati the competitions ezigenda mu maaso okubeera nti zonna zigenda mu maaso nga bwe kiri. Tutandise naye yono njagala obeere nti ogoberera bulungi. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالهم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا صدق الله العظيم. Arakoze rero agasaro Laila kutugezaho isomo cya Korani ntagatifu. Uyu mwanya twagira ngo twongere twibutse abateraniye hano banyakubahwa bayobozi ko iyi musabaka igiye kuba ku nshuro ya 11 kandi kuri izo nshuro 11 zose ikaba itangirira muri aka karere ka Gicumbi hanyuma igasorezwa mu mujyi wa Kigali. No kuri iyi nshuro niko bizagenda, tuzatangirira muri aka karere hanyuma dusoreze mu mujyi wa Kigali. Bityo rero nk'uko twabibabwiye, abitabira baraturuka mu bihugu 30 byo ku mugabane wa Afurika, hanyuma ariko kugeza ubu ngubu ntago ibihugu byose birahagera. Hano muri sale turi kumwe n'abantu baturutse mu bihugu 22, abandi ibihugu 7 byiyongera ku Rwanda rwateguye baracyari mu nzira. Hari abatimu zacu zibategereje ku kibuga cy'indege kugira ngo baze kubageza hano igihe nikigera. Munyemerere rero kuri delegation nkeya zabashije, delegation zihari tuzibagaragarize, hanyuma n'abandi bahari turajya tugenda tubabwira bahaguruke basuhuza abantu muri rusange. Turifuza rero guhera kuri delegation from Uganda. So the delegation from Uganda that is represented by Mr. Karisa, and I like to take some short seconds to say good morning to this group.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Our respected leaders, whom I haven't noticed well, but the protocol is observed. But I'm very sure the mayor of the place where we are must be around. MashaAllah, barakallahu fik. I'm well informed that the representative of His Eminence, the Mufti of Rwanda, is also around with us. Respected brothers that have made this day to be a great one. Respected sheikhs from various countries in Africa. Good morning and assalamu alaikum once again. On behalf of the team that has come from Uganda, and more particularly, our leader, our guide, and a person that we would say that he's the glory, he's part of the person that has made Quran in our country, Uganda, prosper, Sheikh Muhammad Haruna of Kenya, seated here with me, who has various schools in our country, who has made various people we cannot count to memorize the Quran from the elders to the bottom, and everybody that has come here, we are so delighted to be here, Madam Mayor, and the great organization we are seeing around. We are very sure that what we are seeing and the all arrangement and the conducive environment we are seeing around, it is due to the good leadership of His Excellency Nyakubahwa, the President of Rwanda, Paul Kagame, that has made it possible for such a gathering to be around for the prospering of our country, Rwanda. We know everything we are seeing here, it is the able guidance of His Eminence, the Mufti of Rwanda, Sheikh Hitiman Salim. We thank him very much. We hear about him, we follow him, and his executive, thank you very much for this great work. And more particularly, the administration of Bena that has made it possible for the last 11 years we have had an organization that is ably taken up by the youth I have already seen around. We thank them very much. And Madam Mayor, at this particular moment, let me single out the one I have been knowing, Sheikh Hassan. Sheikh Hassan Hategekiman. Sanzimana. Sheikh Hassan Sanzimana, the son of Rwanda. Wallahi, there is nothing much I can talk about him and his colleague. He visited us in our country on our invitation after inquiring that Rwanda, how are they doing it? We requested him getting contacts from the Mufti. Then he gave us the contact of Sheikh Hassan. And he gave him my number. Immediately, before me contacting him, he contacted me first. Me, who is in need, and the one that would wish to give us help, called me first and said, any time you need me in Uganda, it takes me a few hours, I will be there, but if you need, you can find me here in Rwanda. Automatically, I told him, Sheikh Hassan, come to Uganda. He gave us some good days, and he promised that he would be inviting us to this Musabaka and see how things are moving. Lucky enough, we are with our superior, with our leader. We are going to watch. Madam Mayor, I'm very sure, inshallah, in a few months, most probably in October, we will invite you to come and also officiate the daughter of the Musabaka of Rwanda that has originated here today. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh. Arakoze rero
the representative of the delegation from Uganda atubwiye byinshi ariko mu ncamake nuko yishimiye uko bakiriwe uko igihugu cyacu kimeze uko amarushanwa ateguye kandi akomeza anatubwira ko ibi byose bitagerwaho uretse ko ari ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame hanyuma kandi ubwo ibyo byose bikaba ari naho ubuyobozi bw'akarere kacu bufatiye ubwo rero kandi yakomeje yihuta atubwira ko kugira ngo iyi musabaka bayizemo nuko habayeho kuvugana na nyakubahwa mufti w'u Rwanda hanyuma akabaha telefone za Sheikh Hassani hanyuma Sheikh Hassani akabavugisha bakanoza umugambi hanyuma bakaza ariko kandi aranavuga ati mu minsi mikeya mu kwa cumi na kumwe nyakubahwa meya wacu ashobora kuzaba umushyitsi mukuru kugira ngo nawe aze yitabire amarushanwa mpuzamahanga ya musabaka mu gihugu cya Uganda barimo gutegura bagira ngo rero baze hano kugira ngo banarebe uko ibintu turimo kubikora ariko mu gutangira yavuze ati nubwo ntazi abayobozi turi kumwe I apologize for not having presented the leaders here ariko ntacyo twabikora kugira ngo abashyitsi babashe kumenya n'abantu turi kumwe muratubabarira turi kumwe rero kubwibanze n'intumwa ya nyakubahwa mufti w'u Rwanda akaba ari we uhagarariye ubutegetsi n'amategeko ndetse n'ucamanza mu muryango wa Isilamu mu Rwanda ngira ngo nyakubahwa shehe mwasuhuza abari hano wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh uyu ni nyakubahwa kwa kadhi akaba ari we muri uyu muhango uhagarariye nyakubahwa mufti w'u Rwanda turi kumwe kandi kubaturutse mu muryango wa Islam mu Rwanda na Sheikh uhagarariye gahunda za Korani mu muryango wa Islam mu Rwanda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ngira ngo hari abo ngabo nibo baje baturutse mu muryango w'Abisilamu mu Rwanda ku rwego rw'igihugu hanyuma kandi hano turi kumwe na nyakubahwa umuyobozi w'akarere kacu ka Gicumbi muraho neza yego ngira ngo nyakubahwa meya murambabarira bari banyibukije ko hari ngo intumwa ya guverineri w'intara y'amajyaruguru aha namwe mwasuhuza abari hano muraho neza muraho aha turi kumwe kandi na afande uhagarariye inzego z'umutekano hano muri aka karere kacu afande mwasuhuza abateraniye hano ufatanije buri wese abijisho bya mugenzi we utangira amakuru ku gihe kandi vuba turasubiza ngo buri wese abijisho bya mugenzi we badusubiremo buri wese abijisho rya mugenzi we dukumira icyaha kitaraba tutangira amakuru ku gihe kandi vuba hanyuma n'amashyingo kaci kaci murakoze cyane abasobanura wenda mu cyongereza for our guests for, to know what we are saying yes for our guests this is the slogan that we are using when we say tugira umutekano it is as if let's keep our security then we say dukumira icyaha kitaraba to prevent the crime before then tutangira amakuru ku gihe giving the information time and what dukumira icyaha kitaraba dutangira amakuru ku gihe kandi and very fast
Very fast, yes. Very fast, and then you are proud. That's good. Hanyuma nyuma turi kumwe kandi na nyakubahwa uyobora abayisilamu muri aka karere ka Gicumbi ubwo ni imamu wacu namwe nyakubahwa mwazuza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu warahmatullahi wa barakatuh. Hanyuma kandi turi kumwe na nyakubahwa shekhe uhagarariye umuryango Bena ufatanya n'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda gutegura aya marushanwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuma y'ibyo rero ubwo turi excuse kuba ubwo protocols wenda niba zitagenze neza muratubabarira mutwihanganire hanyuma dukomeze na delegations zagiye zituruka mu bihugu duturanye. We have a delegation from Tanzania. Are they here? Delegation from Tanzania. Are they here? Can you stand up and say salam? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you for coming. Thank you for coming. You can sit. Delegation from Zanzibar, are they here? From Zanzibar, are they present? Can you stand up? Unawezi kasimama ukawasalimu watu hapa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. There is a delegation from Southern Sudan. Are they here? Are they present? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. The delegation from Mozambique. Are they present? Mozambique, are they present? Not yet. From Zambia, are they present? Not yet. From Zimbabwe, are they present? Not yet. The delegation from Nigeria, are they present? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. The delegation from Senegal, are they here? Not yet. The delegation from Benin, Dorapar di Benin, est il present? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. La délégation Dorapar de Burkina Faso, est il present? Burkina Faso? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Côte d'Ivoire, est il présent? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sierra Leone. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Liberia, are they present? Liberia? Not yet. From Ghana, are they present? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. The delegation from Ethiopia, are they present? Ethiopia? Not yet. From Somalia, are they present? Not yet. The delegation from Kenya, Tasabikina from Kenya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, shukran. We have the delegation from Comoro. From Togo. Togo. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. From Malawi. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. From Chadi. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. From Congo Brazzaville. Not yet. We have Central Africa Republic. Are they present? Not yet. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. From Mali. Dorapar di Mali.
Marie, sont-ils présents? Pas encore. There is South Africa, from South Africa. Are they present? Not yet. We have the... Yes. I think I mentioned every country. So, abongabo bose batarahagera ni babandi twababwiye bakiri mu nzira hanyuma abanyarwanda rero muhagurukire rimwe aho muri atusuhuze imbaga abarushanwa bo mu Rwanda muri Korani yose mu majuza 5-10 duhaguruke twese aha ngaho mutore salamu Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abangaba rero nabarimo baje kwitabira kurushanwa ariko hagati aho ngaho dufite n'abazakosora dufite abakosora kuva muri Kenya judge from Kenya. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. We have judge from Egypt. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. We have judges from Rwanda. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngira ngo rero ndumva tugerageje kubagaragaza ariko mbere yuko tuhava nyakubahwa meya hari judge from I'm sorry sir. Judge from Uganda. Professor Bukenya. Uyu nguyu niwe mfite yatubwiraga ko amaje hari ibihumbi byinshi by'abantu bimaje kumunyura mu ntoki kandi afite n'amashuri menshi Uganda ubu bya byose dufitanye partnership nta kabuza ubwo rero mbere yuko mparenga nagira ngo umushyitsi yigeze kuvuga ati kuba dufite Sheikh Hassan mu Rwanda nabyo ni amahirwe ubwo nagira ngo nyakubahwa meya nawe Hassan wongere uhaguruke meya kumenye kuri n'umunyagicumbi ana kumenye. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndumba rero ngira ngo ni ibyo ngibyo kandi turagira ngo mwicare mugwe neza abashyitsi abasangwa dukomeze kwereka abashyitsi bacu ikinyabupfura ndetse n'umurava. Hanyuma rero nyuma yuko tumajije kwakira delegasiyo zose zitandukanye twifuzaga kugira ngo muri aka kanya abayobozi bacu badufashe noneho dufungure umuhango nyirizina dutanga ikaze ku bashyitsi bacu turagira ngo nyakubahwa meya watwakiriye muri aka karere ka Gicumbi nyakubahwa muyobozi mu byubahiro byanyu twagira ngo muduhere ikaze abashyitsi batwakiriye muri aka karere murakoze umwanya n'uwanyu Introduce myself by names for those who don't know my names. My name is Parfait Uwera, the mayor of Gicumbi district. Kubasangwa ngira ngo mbasabe munyemere nze kuvuga mu cyongereza msaraza kumfasha kuvuga mu camake ibyo navuze. I was saying that we use English for our guest to capture what we are saying, then the master of ceremony will try to translate for those who
didn't understand. Guest of honor, the representative of Mufti of Rwanda, the representative of the governor of Northern Province, Deputy RPC in our province, different distinguished guests at national level and at our district, all gathered here. I greet you all with a warm welcome and a warm greeting, and I wish you a safe and warm a safe stay in our district of Gichumbi. Peace and blessing from God Allah be upon you. Amahoro y'Imana n'imigisha yayo bibe kuri mwebwe mwese. Today, Gichumbi District is pleased to host Rwanda International Musabakat for its 11th edition. This competition has gathered 51 competitors from 30 African countries that they have named here. We first of all wish the guests from all around the world, all around Africa, a very warm welcome, a good stay, mostly in the Gichumbi district. It is once again a great pleasure and pride and an honor to our district, Gichumbi, as this competition was thought and conserved by Mizram from Gichumbi, and it started at once here at this place in 2012. It was known as Gichumbi International Musabakat, which late became such a great event as we host today, and it is now called Rwanda International Musabakat. We also thank Rwanda Mizram Community, RMC, in partnership with BENA organization for culture and development to organize such event and accept to take place here in Gichumbi. It is a privilege for us. We greatly again thank our country, Rwanda, and our President, His Excellency Paul Kagame, to accept and give equal chance and equal opportunity to everyone and to every religion without any kind of discrimination. This is why a Mizram can organize such competition of citing and memorizing the Holy Quran as which we have today in Gichumbi. This Rwanda International Quranic Competition, Rwanda International Musabakat, has much significance to Rwandans and most especially Gichumbi. In particular, through these competitions, Gichumbi District has benefited a lot, such in terms of human security, human social security issues, as facilitating our people to access medical services, medical insurance, known as Mutuelle de Santé, whereby
10,667 families got Mutuelle de Santé in 2018. 500 sheet metals were delivered in 2023 to our community, and many more benefits as fruits of this competition. So, in the name of the community of Gichumbi, I thank you very much. And we hope to continue benefiting, of course, as long as this competition takes place here in Gichumbi and even elsewhere. And we thank you for that partnership and for that support you have given to our community. Dear guests, dear participants, ladies and gentlemen here present, we recognize also moral values that are implemented and are in the values of Islamic community in our country. Today in Gichumbi particularly, certainly it is due to Quranic education and of course the good leadership we have in Rwanda. For that, I want to thank the Mufti of Rwanda and the representative of Muslim community in Gichumbi for the moral values that the Muslim community have today. Youth with such kind of education that we are going to follow the how they are competing. Youth are the one that we consider as prosperous citizen, like ones here, ready for competition. We thank Rwanda Muslim Community, LIMC, and encourage them to hold such a varied education. Dear guests, competitors, participants from sister countries in Africa here present, I once again wish you a warm welcome and wish you a good stay in Gichumbi. Gichumbi has a good climate, and Gichumbi mostly, and a very important point, is safe. I wish you victory to this competition, to the contestants. I wish you success. May God bless you all. Barak Allah Fikum. Munyemerere twongere dushimire umuyobozi wacu wa karere ku ijambo ryiza ry'ikaze atugejejeho. Ku batabashije gukurikirana ururimi yavuzemo, twabanyureramo mu ncamake nuko yatangiye n'ubundi ikaze abateraniye hano, hanyuma kandi akomoza gakeya ku mateka y'aya marushanwa iyi musabaka ko yatangiriye yatekerejwe kandi ikanatangizwa n'abayisilamu ba hano mu karere ka Gicumbi, harimo bamwe muri abo ngabo nka Sheikh Hassan, Sheikh Jamidu n'abandi bayisilamu ba hano mu karere ka Gicumbi. Umuyobozi yavuze rero yatangiye yitwa Gicumbi International Musabaka, hanyuma nyuma yo gukora iza guhinduka iba Rwanda International Musabaka, ikaba yaratangiriye mu karere ka Gicumbi ariko iraguka ku bufatanye hamwe n'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda. Umuyobozi rero yakomeje atubwira ko aya marushanwa adufitiye akamaro nk'abayobozi nk'abaturage b'u Rwanda ndetse by'umwihariko nk'akarere ka Gicumbi,
atubwira ko aya marushanwa hari inyungu nyinshi zimwe na zimwe yagiye azanira cyane cyane aka karere ka Gicumbi nk'aho yaduhaye urugero aho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani aya marushanwa yateye inkunga cyangwa yafashije abanyarwanda bo mu karere ka Gicumbi imiryango isaga ibihumbi cumi na magana atandatu imisago kugira ngo babone ubwisungane mu kwivuza aribwo mituweli do sante yavuze ko kandi binyuze muri aya marushanwa nanone hari ubwo akarere nanone kakiriye amabati arenga magana atanu kuyo gufasha abatishoboye gukomeza kubashakira imibereho myiza n'izindi nyungu nyinshi rero zituruka muri iki gikorwa yifurije rero ikaze abashyitsi nyine ariko kandi anavuga ko uwisilamu cyangwa se inyigisho ya Korani aribyo bise Koranic Education ko ifite inyungu nyinshi ku banyarwanda kandi ikagira n'akamaro kanini kubera ko yigisha umuco mwiza ndetse n'uburere ku muntu rero ubifite ko adashobora kwishora mu bintu bitandukanye bityo rero kandi bavuga ko bitagerwaho ahubwo ko bigerwaho kubera ineza y'ubuyobozi bwiza dufite nk'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ariko kandi n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu burangajwe imbere na His Excellency Paul Kagame ubwo rero umuyobozi yasoje atubwira ati n'ubundi ndakomeza kubifuriza imigisha y'Imana aravuga ati barakallahu fikum ngira ngo hari niho yasoreje kwibuze rero banyakubahwa ariko nanone afande tubahaye ikaze ngira ngo mwakwigire ijuru mugasuhuza abantu bateraniye hano salamu alaikum Wa alaikum salam. Aisi Lieutenant Colonel Charles Kamari. I am the Reserve District Commander here in Kichungu. Murakoze cyane ngira ngo yavuze ati nitwa Lieutenant Colonel Charles Kamari akaba ariwe ukuriye umutwe w'intera gutabara mu ngabo z'igihugu hano mu karere ka Gicumbi nyakubahwa afande rero turabakiriye ikaze mwiyumve hanyuma muze kuryoherwa na Korani ndetse cyane ndumva rero ngira ngo umwanya ukurikiye nyakubahwa Kabri nyakubahwa intumwa ya guverineri banyakubahwa muhagarariye inzego z'umutekano abitabiriye ndetse n'abashehe mutandukanye mwaturutse hirya no hino mu bihugu bya Afurika ndetse no mu Rwanda twagira ngo muri uyu mwanya dukurikirane ubutumwa bw'intumwa yaje ihagarariye umuyobozi wacu wa Benin kugira ngo aduhe ubutumwa ndetse anatugezeho gahunda bafite cyangwa se uko aya marushanwa akorwa twamaje kumva ikaze twamaje kumva ariko mwanya ukurikiyeho mufata abanyabukorwa mukuru Benin ndumva shehe mwatugezaho ubutumwa mwatugeneye hanyuma tugakomeza murakoze الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه نكوبه نمغا يا مفتي رواندا مري موهانغو نكوبه واجي هاغاري غوفيرنر وينتارا ماجاروغورو نكوبه ميا وكاريكا جيتشومبي banyakubahwa muhagarariye inzego z'umutekano ahangaha umuyobozi wa Korani mu Rwanda bajajizi bazadufasha gukosora iri rushanwa
namwe basomyi bacu bitabiriye irushanwa n'abandi banyacyubahiro bose mwitabiriye uyu muhango mbaje kubifuriza amahoro y'imisha by'Imana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اليوم في 18 من شهر الرابع لعام 2014 نتشرف بأن نقف في هذا الموقف لنستبشر بافتتاح حفليات هذه المسابقة مسابقة رواندا الدولية العاشرة الحادية عشرة لحفظ القرآن الكريم وتجويده والتي سيشارك فيها أكثر من 30 دولة في مختلف أنحاء قارة إفريقيا وهذه المسابقة تشارك فيها أكثر من 51 متسابق ومتسابقة وأيضا كذلك ستقوم اللجنة المكونة بخمس دول في بتحكيم هذه المسابقة وكل هذه من فضل الله تعالى علينا ثم من فضل هيا بنت عساف العساف التي لم تتوانى ولم تترك مجال لدعم هذه المسابقة إلا ودعمت هذه المسابقة ونسأل الله تعالى أن يشفيها وأن يمنها بالصحة والعافية ونسأل الله تعالى أن يجزي خيرا كل من له يد في تحقيق هذا العمل الطيب وهذه المسابقة القيمة التي ساهمت كل مساهمة في رفع معنويات القراء في هذه البلاد وفي أنحاء بلاد إفريقيا وبخصوص هذه الدولة دولة رواندا التي شهدت ثمار هذه المسابقة بكل ما يعنيه الكلمة فنسأل الله تعالى أن يتقبل من كل من له مساهمة في تحقيق هذا العمل الطيب وعلى رأسهم هيا بنت عساف العساف شفاها الله وعفاها والمشايخ الكرام الفضلاء الذين كانوا ولا زالوا معنا يدا بيد في تحقيق نجاح أعمال هذه المسابقة ثم أيضا على رأسهم المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في رواندا الذي أيضا تعاون معنا ويتعاون وهو القائم على هذه الأعمال كلها ولولا الله ثم تعاون من هؤلاء الفضلاء كلهم لعلنا ما قفنا في هذا الموقف فجزاهم الله خيرا وبارك فيهم وأحسن الله إليهم twongeye gushimira by'umwihariko abitabiriye aya marushanwa bose muri rusange hanyuma n'abagira uruhare rudasanzwe kugira ngo ibikorwa bikomeze kunoga no kujya ku murongo ku mutwe wabo hari hayya bint asaf al asaf shafaha allah wa afaha wa atala allah umraha ala ta'a hamwe n'abandi bashekhe n'abandi bafatanyabikorwa n'abandi bagira neza batahuhema guhagararana natwe mu bihagararo nk'ibi ngibi byo gukomeza gushimangira iterambere ry'igihugu cyacu n'iterambere rya Qur'ani by'umwihariko mu gihugu cyacu abo ngabo babimburirwa na Hayya bint Asaf al-Asaf hanyuma byose bigahabwa umurongo n'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda RMC utegura ku bufatanye n'umuryango wa Bena iki gikorwa hamwe n'abandi bose batanga imbaraga zitandukanye zabariza umutungo zabariza ibitekerezo zabari iz'amaboko kugira ngo iki gikorwa gikomeze kunoga tutirengagije n'ababandi badusabira ubusabe bwiza ko bikomeza gutungana yewe na wa wundi wese wishimiye ko iki gikorwa gitungana kubera ko niyo ntacyo yavuga ariko iyo nkunga ye tuba tuyikeneye kandi itugeraho ikanadushyigikira aya marushanwa ya Rwanda musabaka nk'uko abambanjije bavuze yatangiye umwaka w'2012 yitwa Gicumbi International Musabaka hanyuma arakura aza kugera ku rwego rwo kwitwa Rwanda musabaka iyo myaka yose tuvuze guhera muri 2012 irushanwa ntago ryigeze risinzira cyangwa ngo rihondobere usibye gusa mu mwaka
twarimo twese mu bibazo bitandukanye isi yose umwaka wa 2020 ubwo twari twugarijejwe n'icyorezo cya corona no mwaka twasimbutse irushanwa wonyine kugeza kuri inshuro rero uyu mwaka twakiriye ibihugu bigera kuri 30 biturukamo cyangwa se bizahagararirwa n'abarushanwa bagera kuri 51 hanyuma bagakosorwa n'ibihugu bitanu ahangaha turongera kubabwira ko ibikorwa bikomeje gutunganywa neza kandi ko gahunda irushanwa n'imitegurire yaryo imeze neza bityo ni kuri njye ni kuri mwe ni kuri buri wa wese angaha ko dukomeza gushyikirana no guterana ingabo mu bitugu no kunganirana kugira ngo dukomeze kunoza iri rushanwa tunasaba imana ko ryakomeza kubaho imyaka n'imyaka ikazakomeza kubaho ubuziraherezo n'igihe cyose hanyuma ibi nanone ni ukubikesha kandi tunishimira imyaka 30 y'imiyoborere myiza y'igihugu cyacu cy'u Rwanda yahaye ubwisanzure abayisilamu mu myemerere yabo ibyo ngibyo bigatera ingabo mu bitugu Qur'ani ntagatifu aho uyu munsi dufite abahifaje Qur'ani benshi n'umubare munini cyane byose tubikesha imiyoborere myiza y'igihugu cyacu iyobowe cyangwa se irangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame n'izindi nzego zose zifatanya nawe mu gukomeza guha umurongo mwiza iki gihugu n'aba banyarwanda kugeza ubwo u Rwanda rwogera ku isi hose kandi rukaba n'intangarugero muri byinshi kandi bitandukanye tunasaba imana ko yakomeza kuduhera umutekano igihugu cyacu no gushikamisha abayobozi bacu no gukomeza kutuzamura mu ntera no mu rwego rwo hejuru no gukomeza kudushyira kutugira ikintu kimwe tunasenyera umugozi umwe twubaka igihugu cyacu mu bumwe n'ubwumvikane n'ubworoherane n'umutekano twese nk'umugabo umwe kugira ngo tubashe kugera ejo heza twifuza murakoze imana ibahe umugisha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh ngira ngo she yarakoze ubutumwa yari yatanze mu rurimi rw'icyarabu ngira ngo yabwise muriye ntago nongera kubugarukamo ariko mu mwanya ubwo yari havuga nari nyuza hano muri sare aba bashyitsi baturutse hirya no hino barambwira bati twageze hano turahakunda cyane twabonye ari igihugu gituje cyane cyuje umutekano bati twabonye hano abantu bahagarariye umutekano udufashe nibura badusuhuze baduha ubutumwa bw'ukuntu babigenza ubwo rero nyakubahwa mwaturutse ku rwego rw'intara mwongereje ku rwego rwa police nagira ngo rwose mumfashe aba bashyitsi uko babyifuje mubampere ubutumwa cyangwa se mubaganirizeho gatoya bifuje kubumva murakoze cyane Honorable Mayor of Gicumbi honorable share representative moved representative for Rwanda here in this event share from sister countries here present security organs here present and other invitees who are here, I greeting you in the name of Allah. I'm Chief Superintendent of Police, Presiding in the Imana. I'm the Deputy Regional Police Commander in the Northern Province of Rwanda. It is a pleasure for me to be invited in this event, event which is special for Islam community and the entire Rwanda, because having this international competition of Islam Bible, I think I see the it is what is meaning? Quran Musabaka.
I was very interested when I saw the a young girl which came and they tried to explain Quran to us. It was very interesting to hear her. That is why our youth are in good hands. They are in a good position to get values which can help our youth in the entire community of Rwanda. I appreciate and I thank you as Muslim community to continue to teach our youth about the values of Islam, especially for community of Rwanda, because as we have a good country which is which has a safe environment, I hope today and in the future our country will still have peace and each people would like to come and enjoy peace in Rwanda, because Che from Museum Religion, they do their best to build our youth and our community about the values of God, because if you know God, and it will be easy to get good people, youth who are built in God, and to get always development and peace. I thank you so much. Stay in Gicumbi, in the entire province of Northern Province of Rwanda, and the entire the country, because our country is a very peaceful country. You can get time to, for those who are coming from outside, for friendly country, sister countries who are here, feel in peace and feel in enjoy. You are enjoy the safe. You are staying here, enjoy everything here, because you are in a safe environment. As the police, we are here to protect you, to ensure that your security is guaranteed. Thank you so much. Let me talk in our local language in Kinyarwanda for those who didn't hear the English. Thank you so much. Muraho mwese. Salamu alaikum. Yes. Nitwa Chief Superintendent of Police, Fridancing Ndahimana. Ninjewe komanda, ninjewe wungirije komanda w'intara y'amajyaruguru wa police. Nishimiye kuba nashoboye kuza hano. Nshima cyane ubutumire bwa Sheikh uhagarariye Mufti wo mu Rwanda, ndetse cyane cyane na Meya wa Gicumbi, kuba mwashoboye kudutumira kuza muri iki gikorwa cyiza cyo gutangiza ku mugaragaro amarushanwa mu gihugu hose, ndetse yitabiriwe n'ibihugu bitandukanye byo muri Afurika biri hano. Amarushanwa ya Musabakat, amarushanwa ya Korohani. Natangiye mvuga ko nishimiye cyane umwana w'umukobwa nabonye muto waje akavuga neza Korohani, nubwo ntabwo numva neza icyarabu, ariko byanejeje cyane ku mwana ungana kuriya kuvuga Korohani akayivuga neza yitonze, byanejeje cyane. Ariko cyane nshima cyane umuryango wa Kiyisilamu mu Rwanda, cyane cyane uhano Gicumbi, ku mbaraga mushyiramo kugira ngo aba bana bacu bakiri bato bige Korohani, cyane ko tuzi neza yuko uburere bw'Imana cyane cyane ku rubyiruko bituma abana bacu bakura bafite indangagaciro nziza. Nk'abapolisi twavuga wenda nk'ibiyobyabwenge, umwana wize neza ntabwo yajya mu biyobyabwenge, ntabwo yajya mu buraya,
ntabwo yajya muri kuba terrorist ntabwo yabijyamo akura yararezwe mu maboko meza kugira ngo nibura abe umuyobozi mwiza w'ejo hazaza abe umupolisi mwiza abe meya mwiza abe umuntu ukomeye cyane mu gihugu ariko afite izo ndangagaciro yakuye mu burere yakuye mu babyeyi cyane cyane abashe bamureze ababyeyi bamureze muri uwo muyoboro wa Korohani nkaba mbashimira cyane rero nshima n'abavuye hanze abashyitsi dufite baje muri competition baturutse mu bihugu dufitanye imibanire myiza bya muri Afurika byitabiriye iki gikorwa cyiza cyo gutangiza irushanwa mpuzamahanga rya Korohani nkaba nizera yuko mu by'ukuri nabo kuba bari hano bagomba kumva ko bafite amahoro igihugu dufite igihugu cyacu cyane cyane kano karere ka Gicumbi n'intara yose y'amajyaruguru hari amahoro hari umutekano banezerwe bisanzure bumva ko bari iwabo kandi by'ukuri ntacyo bashobora kuba ko turahari nk'abapolisi kugira ngo tubanindire umutekano ko ntacyo bashobora kubakora aho bari hano murakoze cyane kandi Imana ibahe umugisha murakoze cyane afande ngira ngo hari abari bansabye those who asked to hear from the afande to hear from his message that was his message so ngira ngo ibi yabivuze yanabyisemuriye ntago ndivuze kugaruka kujya kubisemura kugira ngo tudatwara umwanya munini umwanya rero nuko abari bifuje kumva afande ariko akakanya twagira ngo twakire intumwa yahagarariye guverineri w'intara y'amajyaruguru muri aka kanya umwanya n'uwanyu Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yego murakoze cyane. Ntabwo biri bunyorohere kuvuga mu zindi ndimi zitari Kinyarwanda kuko numvisemo abantu bo mu bihugu bitandukanye abavuga igifrenshi, abavuga ingirishi. Jyewe ngiye gukoresha Ikinyarwanda deni MC aze kugerageza kuvuga muri make ubutumwa ngiye gutanga. Nitwa Ntirenganya Jerome. Ndi umuyobozi w'ishami ry'imiyoborere myiza n'imibereho myiza kuri rwego rw'intara y'amajyaruguru nkaba ari jyewe uri hano nk'intumwa ya guverineri muri iki gikorwa cyo gutangiza aya marushanwa yo gusoma ibyanditswe bitagatifu bigiye kuba ku nshuro ya 11 bikabera mu karere ka Gicumbi ndetse mu ntara y'amajyaruguru mu gihugu cy'u Rwanda mu izina rero rya nyakubahwa guverineri turashimira ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi turashimira ubuyobozi bw'inzego z'umutekano by'umwihariko kandi turashimira umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ndetse n'abayisilamu mu ishami rya Gicumbi ku bikorwa byiza dukorana nabo byo guteza imbere abaturage by'umwihariko byo guteza imbere abaturage b'intara y'amajyaruguru nk'uko nyakubahwa meya yabivuze umuryango w'abayisilamu ugira uruhare runini mu guteza imbere imibereho myiza y'abaturage ba Gicumbi tugahita natwe ubwo nk'intara tubyungukiramo kubera ko iyo abaturage ba Gicumbi bameze neza ibipimo birazamuka bityo abaturage bo mu ntara y'amajyaruguru bakamererwa neza banya kuba muteraniye hano abatumirwa n'abashyitsi twishimiye iki gikorwa cyo gusoma ibyanditswe byo gusoma bibiri byo gusoma Korani ni igikorwa cyiza kandi ni igikorwa gishimishije kuko ndabona abakitabiriye benshi ari urubyiruko ndagira ngo mbasabe uko dusoma ibi byanditswe tujye twibuka no gusoma amateka twibuke gusoma ibiranga u Rwanda turi mu bihe by'iminsi ijana twibuka jenoside twibuka ku nshuro 30 jenoside yakorewe abatutsi reka nsabe umuryango w'abayisilamu n'abandi bitabiriye turi hano uko nkuko bibiliya ibivuga hari umwanditsi wa bibiliya wanditse mu gitabo urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo arandika ngo igice cya gatatu umurongo wa 16 kugeza ku wa 17 ndatekereza arandika ngo ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana
reka mbirebe neza ntaza gusoma nabi ariko aravuga ngo byanditswe byo byose byahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kutwigisha kugira ngo umuntu w'Imana abeho ashyitse kandi yuzuye muraza kubisoma ni abasoma bibira ndabizi ko twese bari hano tuyisoma kugira ngo rero umuntu abeho yuzuye nuko ahabwa umurongo nabira byanditswe byera Korani Bibiliya nibyo biduha umurongo wo kubana neza bikaduha umurongo wo kwiteza imbere bikaduha umurongo wo gufasha ubuyobozi burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika kugendera mu murongo mwiza baduha by'umwihariko kandi dini rya Isilamu turishimira byinshi rikora mu guteza imbere abaturage ibibazo by'umwanda simpamya ko ba Isilamu bibarangwaho ibibazo byo gukoresha ibiyobyabwenge n'amakimbirane yo mu muryango abayisilamu ntekereza ko ari urugero rwiza rw'abanyamadini bataba muri ibyo ngibyo ariko nk'uko nabibabwiye abitabiriye irushanwa turi mu gihe kidukomere nk'abanyarwanda ariko nanone twishimira ko hari aho twavuye n'aho tugeze turi mu gihe cyo kwibuka nyine nababwiye nimureke uyu umwanya mwiza nituhura nk'abanyamadini gutya tujye tubona umwanya wo gutambutsa ubutumwa go kushishikariza abanyamadini kugira uruhare mu kubaka u Rwanda twifuza bitandukanye n'amadini ya mbere. Amadini ya mbere ya 94 yagize uruhare mu gusenya ubumwe bw'abanyarwanda ariko ubu ngubu icyo twishimira ni uko turi mu murongo mwiza nk'uko nanabibonye mu nsanganyamatsiko dufite y'uyu munsi no kwishimira imyaka 30 y'imiyoborere myiza mu Rwanda iyo myaka twahawe iyo miyoborere myiza yaduhaye ubwisanzure mu myemerere nimureke rero nk'abari hano abayisilamu by'umwana kuko ubu turi kumwe ubu dukomeze gushyira imbaraga mu guteza imbere mu iterambere ry'igihugu twirinda ibyadutanye ibyo ari byo byose twunga ubumwe nk'abanyarwanda twimakaze ndi umunyarwanda aho kugira ngo twibonemo nk'abayisilamu twibonemo nk'abakristo twibonemo nk'abanyamadini gakondo ahubwo tujye twibonamo nk'abanyarwanda bityo dutahiriza umugozi umwe tubone imbaraga zo kubaka igihugu no kwiteza imbere twebwe ubwacu bityo tugire umuturage mwiza tugire umunyarwanda mwiza twifuza ndagira ngo rero mbasabe muri ayo marushanwa yo kuba umunsi amarushanwa gusa ibintu umwanya mwiza wo kuganira hano ndabona hateranimo abantu benshi umwanya wo kuganira twishimira ibyagezweho muri uyu mwaka turi nabibabwiye turi muri gahunda yo kwibuka ariko dufite n'ibikorwa byinshi bitandukanye dufite ibikorwa abambanjije bajye bashyira bagira mu uruhare ibikorwa by'uburezi turabizi ko mugira uruhare mu burezi bw'abana b'abanyarwanda ariko turacyafite abana batamashuri mu nama twabyukiyemo twabivuzeho cyane nk'abayisilamu rero nta kindi twaraga abana nitweka tugerageze uyu munsi w'amarushanwa ube na opportunity nziza yo kuganira kuri ibyo bindi bibangamiye umuryango nyarwanda dufite n'ibindi bikorwa tubifuza kuko mwadufasha nabivuze ibyandu umunyarwanda urubyiruko tugira uruhare mu kwitabira ibiganiro byo bivuga ku mateka yacu tugira uruhare mu guteza imbere mu gukora ibikorwa biteza imbere isuku n'isukura tugira uruhare mu gukangurambaga bwo kurwanya ibiyobyabwenge tugira uruhare mu bikorwa byinshi tuzi ariko by'umwihariko tunibuka gutekereza ku itariki dufite 15 z'ukwa 7 ibindi bivuga kuko abantu benshi turi hano turi abanyarwanda 15 z'ukwa 7 igikorwa dufite turakizi tugira uruhare rero kugitegura no kugira kizagende neza rero mu izina rya nyakubahwa guverineri tubaha ikaze mu ntara y'amajyaruguru tuboneyeho n'umwanya wo gutangiza iri rushanwa ku rwego mu izina rya guverineri iri rushanwa turaritangije kandi duhaye twifuje no n'amahirwe abaryitabiriye gutsinda cyangwa byiza bikaba byatsindwa abitabiriye hatsinda abanyarwanda nubwo n'abandi mwaje muri competition turifuza ko abayisilamu muri Gicumbi twazumva bazamutse bakagera ku rwego ntekereza ko ari risorezwa nk'imaka yego tubonye umwana w'umunyagicumbi wo mu murenge nka za Manyagiro za Nyamiyaga tumubona kuri televiziyo ari imaka byadushimisha kurushaho bitabujije ko n'undi watsinda twebwe nk'abanyarwanda twimakaje ubumwe
nundi watsinda wese twiteguye kumushyigikira no kumuba inyuma nkaba rero nsoza mbabwira ni mugira amahoro kuko rinda mu kanyama cy'aruguru abayizi ngo bamfashe mugira amahoro koroherane ubumwe n'ubwiyunge n'ubudaheranwa kaci kaci murakoze cyane rero amahirwe masa murakoze cyane rero ntumwa ya guverineri w'intara y'amajyaruguru ngira ngo ibyo yavuze mu kinyarwanda twabyumvise abanyarwanda twari turi hano ariko for those who didn't listen the speech in kinyarwanda I try to make some summary of his speech in English we start by thanking each and everybody here present and wishing a good stay in the northern province for those who came to participate in this msabaka so he thanked the Rwanda Muslim community for teaching Quran which gives good values to citizens then said that when someone has educated in the Quran way that you can get a good citizen with good values. I continue saying that we are in 100 days of remembrance of genocide against the Tutsi, that we must still remember and talk about the history of Rwanda, but we can twabamara impungenge nyakubahwa ko hano ku munsi w'ejo aribwo abashyitsi tuzabatembereza kubajyana I Kigali gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi ku Gisozi iyo gahunda rero burigiye buri mwaka turayikora ntago twabyibagiza now he said again that the Islam is participating in different activities like those human social security issues like promoting an education in our country like fighting against the dropout for children dropout from school then and he encouraged us of not having any kind of discrimination that Islam must have a great role in the development and the sustainability of the country. Thank you. Hanyuma ikindi nyakubahwa mwifuje mwavuze muti turashaka kumva umwana wa manyagiro umwana wa hehe muri imisozi iwacu twagira ngo tubampare impungenge ko abana bacu natwe hano bateye intambwe kuko ndumva ngira ngo umwaka wabanjirije uyu nguyu twarangije dufite umwana w'umunyarwanda witabiriye amarushanwa nkanga ya mpuzamahanga ku rwego rw'isi kandi yaturutse mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Bwisige umwana w'umukobwa ari hano Hafsa ntago yaje ariko dufite umwana witabiriye amarushanwa mpuzamahanga nkayangaha ya muri Emirates Arabes Unis mu mujyi wa Dubai rwose urumva ko abanyagicumbi turakataje ntago twasigaye inyuma kandi ngira ngo hariya niyo yagiyeyo ku muryango mu buryo buri financial hari ikintu kigaragara akurayo kandi biragaragara no ku muryango we ko byagenze neza ubwo rero murumva ko ntago twababwira ko umuryango wacu cyangwa se abayisilamu Gicumbi turyamye ntago watangiza amarushanwa nk'aya ngaya hanyuma ngo abe ari wowe ucikana murakoze rero nagira ngo rero umwanya w'ijambo wundi tuwuhe nyakubahwa umuyobozi uhagarariye ibikorwa bya Korani ku rwego rw'igihugu mu muryango w'abayisilamu mu Rwanda kugira ngo atugezeho ubutumwa yatugeneye Sheikh Ramadan bari atafadhali mashukuru السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nyakubahwa mushyitsi mukuru qadi, nyakubahwa meya wa karere ka Gicumbi, nyakubahwa uhagarariye gavana, nyakubahwa cyangwa se nyakubahwa bayobozi b'inzego z'umutekano, inzego za gisirikare ndetse n'inzego za polisi, nyakubahwa umuyobozi wa Bena, nyakubahwa imamu wa karere, banyakubahwa bashinzwe ikosora bayoboye n'umuvandimwe Sheikh Hassan, banyakubahwa bashehe muteraniye ahangaha, banyakubahwa mwaje kwitabira amarushanwa muva mu bihugu bye bitandukanye, tuvuga ngo marhaban fi hada albalad almubarak wa hiya baladun Rwanda walladhi yar'asuha rais Paul Kagame. Banyakubahwa mwese mwaje muje kwitabira ano marushanwa ndetse no kuyakurikirana mu nshingano dufite zo kuyobora ino Qur'an ku rwego rw'igihugu. By'ukuri ibi byose ntabwo twabasha kuba twabigeraho nk'uko duteraniye aha ngaha, ntabwo twabigeraho tudafatikanyije ndetse tudafite ubuyobozi, kubera ko aho dukorera dushaka umutekano. Umutekano ntabwo dushaka kuba twawugeraho tudafite inzego z'umutekano. N'izo nzego z'umutekano ntabwo zishobora kuba zakora uretse ko twese tugendera mu murongo twahawe n'umukuru w'igihugu Paul Kagame. Kuri iyo mpamvu rero niwe munyabigwi wacu dufite, yaba hano mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku isi. Aho wajya hose ukavuga kuri umunyarwanda bazakubwira ngo cyangwa se bakubaze ati uri uwo kwa Paul Kagame. Uvuga ngo rero iki cyubahiro cyangwa se iri shema ry'u Rwanda na niyo mpamvu biba bisaba kugira ngo twese turiharanire tube hamwe. Nyuma y'imyaka cyangwa se mbere y'imyaka 30 nuko u Rwanda rwari ukundi kundi, ariko iyi myaka 30 aho none turi no mu bihe byo kwibuka Jenoside yakorerwaga Abatutsi. Uvuga ngo rero murabona aho twari turi naho tugeze none igihugu cyateye imbere. Mu gutera imbere rero n'ubuyisilamu cyangwa se abisilamu nabo ntabwo basigaye inyuma. Ibi byose biragaragara yuko aho tugeze nonaha kuri Qur'an ntabwo twari dufite abayifashe Qur'an cyangwa se abigishaga Qur'an bingana gutya, ariko kuri ubuyobozi cyangwa se ku buyobozi bwa Perezida Paul Kagame ubu nonaha aho wajya hose mu gihugu hose uzahasanga umwana wifashe Qur'an cyangwa se n'abana benshi cyane. Ibi byose rero ntabwo byabaho wa mutekano udahari, ari nayo mpamvu abarimu cyangwa se abasoma Qur'an abayifaza Qur'an ni uko uyu mutekano twese ntabwo twawuharira inzego z'umutekano. Kwa kubira gusaba yuko ugomba nawe mbere na mbere yuko baza kuducungira wa mutekano, ariko ibyo byose bizashingira ku makuru yawe. Niyo mpamvu rero twese tugomba gufatanya mu iterambere ry'igihugu cyacu mu kubumbatira wa mutekano. Aniyo mpamvu Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda twese yadushyize hamwe, yaba ari umuyisilamu cyangwa se atari umuyisilamu, uwo ari wese uri mu dini iryo ari ryo ryose ugomba kumwubahira uko ameze cyangwa se idini arimo, noneho bishingiye ko ari umunyarwanda ndetse n'umunyamahanga tugomba kumwubaha mu gihe yaje mu gihugu cyacu cyangwa se ahariho hose. Niyo mpamvu rero bisaba kugira ngo twese aho turi tugomba kurwanya ivangura ry'amoko ndetse n'ivangura ry'amadini n'icyo aricyo cyose cyaganisha mu kuba twahungabanya umutekano w'igihugu cyacu. Niyo mpamvu ibyiza twagezeho ntabwo twakwemera yuko byakongera bigasubira nk'uko byari bimeze mbere. Kubera mpamvu rero buri uri wese abagomba kurwana ikurwanya ikitwe ubugukizwe ubutagondwa n'ubuheza nguni, kandi ntabwo ibyo byose biboneka mu dini w'Islamu yonyine gusa, byose biri mu madini agiye atandukanye.
niyo mpamvu rero tugomba kubirwanya twivuye inyuma kugira ngo tubashe kugira ngo twubake igihugu cyacu. Turashimira rero abarimu ba Quran ndetse n'abafashe Quran uburyo bagenda bagerageza kwihangana ku murimo utoroshye, kubera ko nonaha nibo batumye twicaye ahangaha turi abana bafata Quran n'abaduhagarariye n'abarimu, nibo bantu baba mbere bafata iya mbere mu kuba twakwicara ahantu nkanga ko badahari ntago twaba turi ahangaha. Na niyo mpamvu tugomba kububaha tukabubahira umurimo bakora kuko ari umurimo ukomeye cyane. Ndashimira ubuyobozi bwa Bena bufatanyije n'umuryango w'Isilamu mu Rwanda mu gutegura igikorwa nk'iki ngiki. Mu by'ukuri umuryango uba wavunitse, ndetse n'abayoboye Bena yaba ari Sheikh Jamid cyangwa Sheikh Hassan baba bavunitse mu kuba bahaguruka mu kujya gushakisha iyo nkunga kugira ngo tubashe kuba turi ahantu nk'ahangaha hasukuye. Na niyo mpamvu mu by'ukuri utabashimiye ntacyo waba ukoze. Ari yo mpamvu ishami rya Quran umuryango w'Isilamu mu Rwanda tuzagumya kuba hafi y'umuryango wa Bena. Dushimira Mufti w'u Rwanda yuko ubufatanye bwazahoraho n'uwo ari we wese uzaba uri mu nshingano z'umuryango kugira ngo tubashe kuba twagerageza guteza Quran imbere. None ha buri mwaka nuko hagenda hagira igihinduka, ndetse amarushanwa akagenda asorezwa ahantu hagiye hatandukanye. Ushyire twe turi muri Convention Center, ushyire twe turi Beka Arena, ubu twasubiye Kigali, ariko ibi byose bizashingira ku bushobozi bw'abayisilamu mu kwitanga kugira ngo ino musaba kibashe kuba yazamuka. Umwaka utaha tuyijyane nko muri Stade Amahoro, kandi byose birashoboka insha Allah. Ari niyo mpamvu rero tuvuga ngo ku gihe cyo gusoza tariki 21 bizabera muri Kigali, dusaba insha Allah nyakubahwa meya yuko yazaba ari mu bashyitsi bazaza mu kuza kwitabira uwo muhango, ndetse n'abandi bayobozi bandi. Dushimire rero igihugu cyacu, igihugu kirimo utekano. Twatembera amahanga ariko usanga umutekano waho n'isuku yaho usanga biri hasi. Kubera impamvu rero dushimire ubuyobozi bw'igihugu uyobowe n'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame, ndetse n'inzego za gisirikare n'inzego za polisi, ndetse n'inzego izo zose zifite zihura n'umutekano. Bakwiye byose ntabwo twabigeraho tutari kumwe n'abayobozi nk'aba ngaba. Mbashimire rero mwese mwitabire amarushanwa yuko Imana Allah subhanahu wa ta'ala yaduha intsinzi twese muri rusange, ndetse by'umwihariko abana b'abanyarwanda. Turashimira mwese rero uko igikorwa cyateguye. Dushimira ubuyobozi bw'Isilamu mu Rwanda nyakwa Mufti w'u Rwanda, ndetse dushimira ubuyobozi bwa Bena mu gutegura ino musabaka. Tuvuga yuko inshallah tuzahora inyuma ya buri wari wese ukwiye guteza uwisilamu imbere mu guca ivangura mu Rwanda. Niyo mpamvu tubona hano abayobozi bagiye batandukanye batari abayisilamu, ariko kubera ko ari igikorwa kireba igihugu, niyo mpamvu usanga abanyarwanda twese tuba twabaye iki, twabaye bamwe. Ubufatanye ni nk'uko twatumirwa n'ahandi, turi abayisilamu tukajya mu biro bitari by'abayisilamu mu rwego rwo gufatanya no kubaka igihugu cyacu. Uwo mutekano rero cyangwa se ubwo bumwe bwose tubumbatire, ari wo tuzasenyera hamwe umugozi kugira ngo tubashe kubaka igihugu cyacu ntikizasubire inyuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Assalamu warahmatullahi wabarakatu. Ngirango rero ubwo utumwa bwa Sheikh Ramadhan muhagarariye ishami cyangwa se Departement ya Quran umuryango w'abayisilamu mu Rwanda, turifuza ko twakwihuta tukabwumvana, ndetse n'ubutumwa bwa nyakubahwa Mufti w'u Rwanda binyuze mu ntumwa ye Kabi w'u Rwanda. Murakoze Sheikh, mwanya ni uwanyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyakubahwa waje uhagarariye umuyobozi mukuru w'intara y'Amajyaruguru, nyakubahwa umuyobozi w'akarere ka Gicumbi, banyakubahwa bahagarariye inzego z'umutekano zaba inzego
z'ingabo ndetse na polisi nyakubahwa uhagarariye gahunda za Korani mu Rwanda nyakubahwa imamu w'akarere ka Gicumbi nyakubahwa umuyobozi w'umuryango Bena banyakubahwa baturutse mu bihugu bya Afurika baje mu marushanwa ya Korani mu Rwanda banyakubahwa barushanwa baje kurushanwa muri Korani hano muri iki gihugu cyacu abayisilamu abayisilamu kazi mbere na mbere ndagira ngo nshimire Imana kubera inema zayo ibyiza bigerwaho nanone ndashimira Imana yo yaduhaye igihugu cyiza ndashimira Imana yaduhaye ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ndashimira Imana yo yaduhaye umutekano muri iki gihugu cyacu mu by'ukuri nk'uko mugenzi wanjye yabivuze nta mutekano nta cyakorwa iyo tuza kuba nta mutekano dufite ntabwo twaba turi aha ngaha muri aya marushanwa turimo kumviriza Korani turimo kugera kuri ibyiza buri wese abona iyo tuza kuba nta mutekano dufite ntabwo abana bacu baba bajya ku ishuri mbese ubuzima bwacu muri rusange buhagaze ku mutekano intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yarabivuze iti man asbaha amina fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu kuta yaumihi fakad hayazati dunya bihazafiriha intumwa y'Imana iti umuntu uzabyuka mu gitondo afite umutekano waho atuye afite ubuzima bwiza afite nibyo kumutunga ngo uyu nguyu yakusanyije isi n'ibirimo byose ni ukuvuga ko rero ibikorwa byacu bishingiye ku mutekano niyo mpamvu rero dushimira Leta y'ubumwe bw'abanyarwanda kubera umutekano w'igihugu cyacu kugira ngo ibikorwa byacu bibashe kugerwaho turashimira cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika we witanze kugira ngo agarure umutekano muri iki gihugu nanone turashimira turashimira cyane imiyoborere myiza y'igihugu cyacu itavangura murabizi yuko mbere ya 94 twebwe nk'abayisilamu nta gaciro twari dufite muri iki gihugu twari nk'abanyamahanga ndetse ntabwo twabonaga uburenganzira bwacu bwo kwiga nta nubwo twabonaga uburenganzira bwacu bwo kuba abayobozi ariko ubu ngubu umuyobozi mukuru w'ingabo ni umuyisilamu icyo ni ikintu tugomba gushimira muri iki gihugu cyacu tugomba gushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda muri iki gihugu cyacu dufite abaminisitiri dufite abayobozi bameya ndetse n'abandi ni ikigaragaza ko rero turi muri leta itavangura leta ihagaze ku bumwe bw'abanyarwanda leta itareba uyu nguyu ni runaka uyu ni runaka ahubwo ihangayikishijwe n'uko yateza imbere umunyarwanda mu buryo bwari bwo bwose intumwa y'Imana yaravuze iti rero man la yashkuru nas la yashkuru Allah ngo umuntu utazashimira Imana utazashimira abantu nta nubwo ashobora gushimira Imana ni ukuvuga ko rero ibi byiza twahawe na Leta y'ubumwe bw'abanyarwanda twebwe nk'abayisilamu tugomba kubishimira kandi tukabisigasira kugira ngo tugumye tugerweho n'ibi byiza duhabwa n'igihugu cyacu ibi rero tugomba kubigaragaza mu kwezi kwa 7 ubwo tuzaba dutora neza dutora uhagarariye igihugu cyacu dutora neza kugira ngo tugumye dusigasire ibyagezweho dusigasire ubumwe bw'abanyarwanda dusigasire uyu mutekano dusigasire iyi miyoborere myiza nkongera nkashimira umuterankunga w'iyi gahunda y'amarushanwa ya Musabaka uyu mufatanyabikorwa mwiza Haya binti Asaf al-Asaf
we udahemwa gutera inkunga aya marushanwa ya Quran. Nanone nkaba nshimira umuryango wa Pena ku bufatanye bwawo n'umuryango w'Islam mu Rwanda bo bakora iki gikorwa cya musabaka kugira ngo tuze muri ibi bikorwa dususuruke muri iyi nzu nziza ndetse tukaza no kubisoreza I Kigali ubwo tuzaba turi mu marushanwa mu gitabo cyose abantu bamwe kurushanwa mu gitabo cyose. Ibi byose ni byo gushimira umuryango Bena ku bufatanye bwawo n'umuryango w'Abisilamu mu Rwanda. Ndetse turashimira abantu bose bitanga kugira ngo iyi musabaka ibashe kugenda neza. Kandi nanone tukaba twifuriza abana bacu baje kurushanwa baturutse mu bihugu byose bya Afrika baje kurushanwa muri aya marushanwa ya Quran tubifuriza gukora neza ndetse no gusoma neza batuje kubera yuko bari mu gihugu gituje gifite umutekano bazasome nta gihunga bafite kugira ngo babashe kugaragaza impano zabo mu gufata mu mutwe igitabo cya Quran. Nanone tukaba mwizina rya nyakubahwa mufti w'u Rwanda tukaba dufunguye aya marushanwa yo gusoza yo gusoma Quran mu mutwe ndetse no kuyifata mu mutwe ku mugaragaro aha ngaha igicumbi ariko akaba azasorezwa I Kigali. Tugasoza rero dusaba Imana yuko yagumya kudufasha kuduha umutekano muri iki gihugu cyacu ikadufasha kuba yaduha kugumya gutera imbere nkuko ubuyobozi bwacu bw'igihugu cyacu byifuza ndetse turashime turasaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala ko yagumya guha ubuzima bwiza abayobozi b'iki gihugu barangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Imana ibajye imbere igumye ibatere inkunga kugira ngo bagumye kuduteza imbere muri iki gihugu cyacu ndetse no kutugezaho kuri kutugezaho ibyiza byinshi haba iterambere haba ubukungu kugeza ubwo umunyarwanda muri iki gihugu arubashwe cyane kandi no hanze y'igihugu umunyarwanda arubashwe. Ibi rero turasaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala ko yagumya kubungabunga abayobozi bacu ikagumya kubungabunga nyakubahwa Perezida wa Repubulika kandi natwe abayisilamu tugomba kugaragaza yuko tumushyigikiye kuri ya saha ndetse na ya tariki mu kwezi kwa karindwi. Murakoze. Arakoze cyane nyakubahwa Kadhi ni jambo atugejejeho ubutumwa bukomeye bwa mufti ariko mu ncamake ko batabashije gukurikirana nuko start by thanking the good leadership of our country of Rwanda and recognized the value that our country and our president gives our community of Muslim here in Rwanda and they gave the good example that now the chief of staff of Rwanda is a Muslim. This is something to appreciate. And he said, and thanking also all organs, either security organs and any other organs of our country, the participation and their role they play in the development of Rwandans, including Muslims. So we officially officiated these competitions. So now, turifuza rero ko nyuma y'ubu ngubu abantu baza gufata pause ariko mbere y'uko tujya muri pause yo gusari ko twaza gufata umuntu umwe cyangwa twatumira mutasabikina umwe dora pari di Burkina Faso Monsieur Baga Hussein de nous citer quelques lignes coraniques n'importe où. Vous pouvez monter là-bas. Vous montez. Vous pouvez monter. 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 Vous pouvez monter.
niwe ugiye kubanza kutwumvisha bimwe muri buri busomerwe hano uvuga rero banyakubahwa abatabisobanukiwe neza nyakubahwa muhagarariye guverineri nyakubahwa meya kora n'ubundi twebwe ifatwa mu mutwe hanyuma bakagenda bakosora aho umuntu akosheje aho umuntu agize mbese memoire uyu muntu uko ifata ubwo rero niyo mpamvu tugira ngo tubahe urugero rw'ukuntu biba bimeze fariya tafaret mashkurose أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا صدق الله العظيم صدق الله العظيم rero ngira ngo urwo ni urugero rumwe rw'ibyo yasomaga bifashe mu mutwe yarimo gusoma aba bajyanye icyo bakora baba barimo gukurikirana bo baba bafunguye ibitabo barimo kureba niba koko nahari akitso arimo kugashyiraho ahagomba guhagarara niba arimo guhagarara ahagomba kwitsa umwuka mbese haba harimo amategeko abangaba rero bashinzwe gukosora nicyo baba barimo gukora banyakubahwa rero bayobozi nyakubahwa intumwa ya mufti n'abandi bayobozi muri kumwe mwanyemerera aka kanya tukagafatamo pause hanyuma noneho n'abantu bakabona umwanya wo gusari noneho nyuma y'isengesho tukaza gutangira noneho igikorwa nyirizina murakoze cyane umwanya usigaye ngira ngo mwawufatemo pause murakoze hanyuma abayisilamu uyu ni umwanya tugiye kujya gusari ariko tureke abashyitsi babanze bave mu byicaro byabo hanyuma umwanya wo gusara nyuma y'abashyitsi natwe turi buze gusohoka dushake isuku hanyuma hakurikireho isengesho حناجر السحر الفضي نازحة إلى محياك في أعراسها الخشبي turaba webali kwenye nti ogoberera mu kiseera kino tukyagenda maaso n'ebiri mu ggwanga erya Rwanda competition
za kusoma kulane nga bobango otunula bobango otunula ojja kulaba nti abamu ku bantu abanokeddwayo okubeera nti babadde mu nsonga eno ey'okubeera nti abantu basoma Kulaani ate era ne bagiyiga ne bagikwata mu mitwe yeshiabu Kenya gwende naye olunaku olwaleero njagala oyogereko naffe otubuulire bannayuganda kibadde kitya ku mulundi guno n'emirundi emirala kuba gwe obadde ng'ogiri ogitambulya mu njagala otuwe otusigire ku kifaananyi بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من نبات لابا إرابة توليزا كنت مزا في غاقاد نغا سلام تي في ان بي اي سي من نبات توليزا وكبير نغا متوليزا إرابة متولابا كبروغرام وينو إرابة كوران كومتيشنز زيري إرواندا إزو مرون دوغو كومينو غمو ndila ke ntindio omu kubajaji abatira okubera mu mpaka zino gulumudo emwaka gwa kuna na participating as a judge okuva e Uganda alhamdulillah mu butofu bogerageranya ne waffe osajja abantu bano bagala nnyo ekitabo kya Katonda ne Qur'an kubanga bali well organized okusinga e waffe bino njogeranga ndijja ku ntoba ya mutima gwange nti ba organization yabo ya Qur'an ya amaanyi nnyo n'okubeera nga bakunga abantu kubanga right now ba participants bali over and those above 30 countries ekintu ekyo si kitono okubeera nga basobola okuorganizinga ne bayita ensi ezisukka 30 ng'era kiwogera kituufu n'omwana agadde wano seremoni eno abadde weggana kiraga nti enkola yaabwe ya amaanyi bayita Africa kutwaliza awamu ne bayita ne East Africa ne bayita South Africa Southern Africa bonna babeerawo ku nsonga eno era insha Allah zigenda kutandika officially competition zizino akawungezi ka leero zikomekkerezebwe ku lunaku olw'essande insha Allah taala tuyina mune mune Uganda Kenya fe akatengo katukubye dda bagenzi ne basoma listi Ivory Coast simanya ni zonna ne bazi listinga ne mpya nga ntandiso kankana gwe nga abadde mu bintu bino nga obitambuliramu oyo mulundi guno n'emirundi emirala oyinza kubyawula otya bitagulula otya tulinawo ka chance k'okuyita ku luno ka competitions zo zisigala competitions nja zigerageranya nga abantu basinga okutegeera nga omupiira abantu omuntu lulinali ndaba Liverpool nga Crystal Palace ejikuba ngejiwutulire wayo ekitali kyangu buli omu kyayita subira so ne Qur'an gitwale ndese kyakulabirako kyetusinga okutegeera Qur'an olwaleero gw'otasuubira yayinza okuwangula last year twafuna chance nti yali wina yali muna Uganda ne last year but one twakwata ekifo ekyokusatu so this year sisobola kujaji nga nekugamba nti okujja composing amaze kuwuliriza kuba tetulina kutandika judgment tunatandisa okubeera nga tujaji nga abaana abo netubamalako awo mbasobola okutegeera nti nti oli omu ku bajaji era abadde batambulira mu batunuulira ki aha byetunuulira bingi one tutunuulira memorization omwana engeri gye yakwata mu Qur'an two tutunuulira engeri gy'asomamu amateeka engeri gy'ayimiriramu engeri gy'atandikamu eddoboozi ne appearance ye bw'aba agenda okusoma tutunuulira ebintu bingi nnyo that's why tuli ba judges okuva mu nsinga ttaano buli omu abaako nekyakwatako then netugatta netugaa nti ono omwana muwadde wezi n'oyinaamuwa netugatta netufuna average tugenda ku mwana omulala byetunuulira byoya bingi nnyo naye nga twagala nnyo okulaba nti abaana bantu bazzaamu amaanyi okubanga byekwata ku kitabo kya Allah subhanahu wataala okubeera nti omwana avudde mu nsi ye najja wano okuparticipatinga tumubalanga wiina kubanga aba akiikiridde ensi ye era abo tunaaba omwana bw'agenda wali mu maaso n'ebbendera ebeerawo nga yeewuuba wabanga muna Uganda ebeerawo oba muna Kenya ejja kubeerawo oba munyarwanda era ejja kubeerawo so tusaba nti ffenna tubeere nga tufollowinga competition zino ku ntimbe za figagadde nga Salam NBS n'endala insha Allah taala twebaza team media evudde Uganda ekulembeddwa Alhaji Kalisa
twebaza bona bona mufunze nga nkuvako kubanjagala okubuuza ne ku musajja waffe agenda okukiikirira mu Uganda. Kamera yandoze ina okulaba omusajja ono yo musajja agenda otukiikirira naye nga sonaba kuvaawo kintu kino baga nti kigenda kujja e Uganda nekyabamu sente mpitirivu noleeta ab'e Benin, noleeta ab'e Niger, noleeta ab'e Nigeria, Senegal, ensi yonna n'ogikuŋŋaanya, South Africa yonna n'ogikuŋŋaanya, sente tunaazisobola, binaasoboka bino? Nze ngamba nti Uganda tulina sente okusinga ne Rwanda. Ekyokulabirako mbadde njogera ne mukama wange Haji Kaliisa ne mugamba nti juzi salaamu. Ngamba nti ffe nga Uganda tulina obusobozi ne sente okusinga Rwanda. Ekyo kyonkikakasa. Lwaki? Bwetubanga juzi Salaam Charity oba Salaam TV yasobola okutwala sente obuyambi mu kuzimba omuzikiti gwa Mbogo obusukka obukadde 15,000. Zino sente ziba ntono nnyo okuyimirizaawo. Kino just kugamba nti tickets ze ba participants zi sente mmeka. Kisobola okubeera nga mu bukadde nga 5 oba 15 okuteekawo kintu nga kino era nkimulaze ne mugaa tukisobola Uganda. Singa tuba tumaliridde ne tubeera wamu ku nsonga eyo. Sanza nnyo Sheikh Bukenya y'omu ku bantu abakwatisa abantu bannayuganda katono gwe tulina yakiikiridde Uganda. Njagala omutunuulire omwetegereze yakiikiridde buli nsi ensi 30 buli nsi yaleese omu kakati twaha mukiibi ne banne bannayuganda twasindise ono amanya sebo gwana amanya Muyanja Hudhaifa. Wetesetese bulungi alhamdulillah obulaka eddakiika ntono muganda wange insha allah ndi mwaleeta wonna wonna bye baleeta tandikira sina tabu imwetefutefu oli mwetefutefu ndi mwetefutefu so kompe mwedakiikemu kulani mpa mwedakiikemu muntu akulaba niye asobola okubeera nga asigaleyo nga mugumu nkakukwatira akazinda mwedakiikemu mwedakiikemu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله صدق الله العظيم وبارك webaliye ddala fe tuwetesetese okubeera nti tukuwa obuwagizi ensi yonna ekulaba sheikh ono gw'omutesetese alhamdulillah kigambo kikyogamba bannayuganda bali bannayuganda mwenna mbazzaamu amaanyi era mwensonga insha allah mu butuufu abaana bano tubateekateeka okumalira ddala ebbanga eriwererako ddala era nga mbakakasa nga bwe kiri nti enteekateeka yaffe kubanga tubasunsula okuviira ddala mu bitundu eby'enjawulo tutera obaleeta ku mahadu bayi wali bwe bajja ne tubasunsula bakama baffe bagenda otugamba nti kakati muleete be muleeta nga tubaweereza abantu be tusunsudde tubazaamu amaanyi nti insha allah nga bwe twakireeta omwaka oguwedde nikulu na insha allah tujja kireeta ffe tulinda firimbi esembayo era njagala mpozi okutegeeza eggwanga naddala gavumenti yaffe ya Uganda mutwongere obuwagizi nga tubategeeza amasomero gaffe agamadrasa mu butuufu gasobola okuwanirira eggwanga nga bwe tukikola e Rwanda era nga bwe tuli mwaka oguwedde ffe twasitula fulaga y'eggwanga nga tuwa okukompitinga n'amawanga agawerera ddala ne tumaliriza nga Uganda fulaga eri waggulu naye ng'abaana bavudde mu madarasa amadarasa tusomesaamu ebintu ebikwata naddala ku Qurani Kurani yaffe n'ebintu eby'eddiini yaffe na WHTO n'ebintu ebikulaakulanya eggwanga era mbakakasa amanyani amanya Sheikh Ismail Kaziwe ayazi ni participant wange ono Muyanja Hudhaifa kubeera nga tuwanika fulaga y'eggwanga eno
Tuanzeke, nga tunavao katika nkubulire kankuchire mu ku nsi eziri wano mayi bagani ensi makumi asatu noza nti kirimu obulimba nenze mbalabiyeko waliwo abamu kubagenda okubeera nti ba representing ensi yaabwe ensi eya Benin weri Burkina Faso weri Cameroon weri Central African Republic weri Comoros basindise abakiikirira Congo Brazzaville Cote d'Ivoire gite Ivory Coast weri Ethiopia weri Ghana Kenya Liberia Malawi Mali Mozambique Niger Nigeria Senegal Sierra Leone Somalia South Africa South Sudan nayo yasindise Sudani eri mu lutalo yagaye nti tetuyinza kubeera mu bya lutalo naffe katusindike agenda okukiikirira eggwanga lyaffe oba olyawo Uganda bwe takireeta bana ba Sudani bayinza okukireeta gatako Tanzania Chad Togo Uganda ne Zambia be bantu abali wana bagenda okwera nti bonna balwanirira kintu kimu kubeera nti asinga yasinga esawa eno tugenda okubeera nga twegatta kuba naffe batulage era batubeerenga batulage ebitone bye balina ebyokubeera nti kulaani bagiyina mu mutwe naye nno wano balina emitendera egy'enjawulo giringa etaano waliwo abejjuzo ettaano waliwo bejjuzo ekkumi yuzu 15 n'abamalayo kulaani yonange eri mu mutwe nze twaha mukiibi Salam TV egenda kubiira wano nga ebawa buli kimu kyonna nga bwe kiyina okutambula era tujja kuba tubibadaga n'olwekyo tuwumulamu katono tugenda kuba nga tukomawo n'abantu baffe bagende maaso n'okusoma kulaani n'okutulaga ebitone byabwe bwe balikubeera nti owuliriza katuwumulemu katono tukomawo.